Ya mumaze iminsi rero mwumva havugwa amakuru agiye atandukanye harimo n'igisupusupu cyangwa se Nsengiyumva Francois waririmbye indirimbo igisupusupu cyangwa se Maria Jani cyangwa se indirimbo mwagiye mwumva zagiye zikundwa cyane ngo icanga cange mukobwa uraberewe n'izindi zitandukanye. Mumaze iminsi rero mwumva ko uwo muhanzi ashobora kuba ari mu mazi abira, bishobora no kuba byamukururira kuba yafungwa igifungo cya burundu bitewe n'umwana w'imyaka 13 bivugwa ko yafashe ku ngufu. Ariko ni ukuvuga ngo twinjiye cyangwa se tugarutse imbere gatoya, Nsengiyumva Francois cyangwa se igisupusupu waririmbye Maria Jani n'umuhanzi watangiye indirimbo ziwe muri 2009 nibwo yatangiye kugenda aririmba mu masoko ndetse n'ahandi hatandukanye mu nzira. Ubwo yagendaga aririmba bamuhemba igiceri cy'ijana cyangwa se bakamuha narenzeho bitewe wenda nabo yaririmbye cyangwa se bitewe nabo yahuye nabo. Ubwo rero ni ukuvuga ngo yatangiye umuziki wiwe muri 2009 uyu muhanzi witwa igisupusupu cyangwa se amazina yiwe nyakuri witwa Nsengiyumva Francois. Ni ukuvuga ngo rero uyu muhanzi akaba yaravukiye mu karere ka Gatsibo akaba ariyo kavukire yiwe. No kuvuga ngo rero mumaze iminsi mwumva amakuru agiye atandukanye cyangwa se murimo muragenda mwumva amakuru atandukanye avuga ko igisupusupu cyangwa se Nsengiyumva Maria Jane ugiye uririmba Maria Jane ngo kinjugutire ngisame ashobora kuba cyangwa se yafashe umwana w'imyaka 13 ku ngufu. No kuvuga ngo rero mu byaha ashinjwa harimo gusambanya umwana w'imyaka 13 ndetse no kumukoresha imirimo y'agahato cyangwa se imirimo ivunanye. No kuvuga ngo rero bivugwa ko uyu Nsengiyumva Francois uyu mwana yamufashe ku itariki ya 18 Kamena, ubwo ni muri uku kwa gatandatu 2021. Bikaba rero bivugwa ko we yafashwe kuwa gatatu n'umunsi tariki ya 30/2021. Umuvugizi wa RIB Dr. Murangira Thierry aganira n'ikinyamakuru cyangwa se aganira n'ikinyamakuru cyitwa Igihe yavuze ko uyu muhanzi yagerageje kugenda, mbese akimara kumenya ko amakuru yiwe yamenyekanye yagerageje kugenda ashakisha uburyo ashobora gucika ariko ntibyaza kumuhira ngo agere ku ntego yiwe, aho yaje gufatirwa ikiramuruzi. No kuvuga ngo yafatiwe mu mudugudu wa Rubaya akagari ka Rubona umurenge wa Kiziguro akarere ka Gatsibo kuwa 18/2021. Nyine nk'ubwo umuvugizi wa RIB yakomeje aganira yavuze ko yabwiye ikinyamakuru Igihe ko Nsengiyumva amaze kumenya ko amakuru yiwe yatangiye kumenyekana yatangiye kugenda yihishahisha aza gufatirwa ikiramuruzi ari naho afungiye kuri sitasiyo ya polisi yaho. Ubu ngubu afungiye kuri sitasiyo ya Kiramuruzi kandi agakomeza abwira abaturage ananabashimira cyane mu bagize uruhare kugira ngo uyu muhanzi Nsengiyumva afatwe mu bijyanye n'uburyo bagiye batanga amakuru, kandi anayiboneraho kubwira abantu bagifite umutima nk'uwo nguwo ababwira ati musigeho kuko hari ukuntu abaswahili bajya bavuga ngo sikio la kufa hari na dua, bajya bavuga ngo amatwi ari mu rupfu ntiyumva. No kuvuga ngo mumenye ko ibyo umuntu akina nabyo ari amategeko kandi burya ngo itegeko rirusha ibuye kuremera. No kuvuga ngo rero nibyo umuvugizi wa RIB yagarutseho cyane avuga ati mugomba kwitondera ibyo bintu kubera ko ni ibintu ushobora gukora wumva nyine satani yagushutse. Yego ntago turagera aho umwanzi adatera ibuye, ariko nanone ni ibintu ugomba gushyiraho tansiyo. No kuvuga ngo rero umuvugizi wa RIB yavuze ko uyu Nsengiyumva Francois aramutse ahamijwe icyaha yahanishwa igifungo cya burundu nk'uko ingingo y'ijana na 33 ivuga ko iyo umuntu
asambanyije umwana uri munsi y'imyaka 14 ahanisha igifungo cya burundu kidashobora kugabanywa kubera impamvu y'iyoroshya cyaha cyangwa se kuri yabavuga ngo hari ukwiyoroshya cyaha bakaba bashobora kugabanya imyaka. We yavuze ko rero ashobora guhanishwa igihano cya burundu hatabayeho n'iki n'iyoroshya cyaha. Noneho bagakomeza bagira bati naho icyaha cyo gukoresha umwana cyangwa se umuntu uri munsi y'imyaka y'ubukure imirimo y'agahato ubucakara cyangwa imirimo ifitanye isano nabyo gihanwa n'ingingo ya 22 ivuga ko iyo cyangwa se iyo icyo cyaha gikorewe umwana mutoya cyangwa se umuntu ufite ubumuga cyangwa umugore utwite iyo ahamijwe icyo cyaha ahanishwa igifungo cy'imyaka itari munsi y'imyaka 10 kandi nanone itari hejuru y'imyaka 15 ndetse hatirengagijwe n'ihazabu ya miliyoni 10 z'amanyarwanda kandi nabwo atarenze miliyoni 15 z'amanyarwanda. No kuvuga ngo rero ubwo murabyumva biracyari muri prosesi ntago uyu Nsengiyumva Francois aremezwe icyaha cyangwa se ntabwo ribu yari yemeza ko ibyo ngibyo koko yabikoze kuko niyo mpamva kiri mu bugenza cyaha ntaraburana ntarakatirwa ntaranemezwa yuko kuko burya kugira ngo uje kwemezwa ko wakoze icyaha nuko amategeko nyina aba yaguhannye wakatiwe. Bivuze ngo rero aracyari mu maboko ya ribu nkuko umuvugizi wa ribu yakomeje kugenda bivuga cyane ko mwagiye mubibona no kubitangazamakuru bigiye bitandukanye. No kuvuga ngo rero aho ngaho naho umuhanzi wanyu igisupusupu Nsengiyumva Francois we ari kubarizwa afungiwe kuri station ya polisi ubwo ni mu Gatsibo ari naho nkuko twabyumvishije mu byo twagiye tuvuga bitandukanye twavuze ko ari naho nubundi yavukiye akarere ka Gatsibo. No kuvuga ngo rero karakagaruka kuri General Life TV Rwanda nkuko mubimenyereye mwa muri kumwe nanje MC Vincent Brown tudahwema kumbagezaho amakuru atandukanye y'abastari gupromoting abantu bagifite impano kuzamura amacano y'abandi bantu nko gutanga subscribe cyangwa se gutanga mbese serivisi zose za YouTube zigendanye no kuba wagura watch time zigendanye no kuba wagura like, comment, subscribe n'ibindi bitandukanye ibyo byose turabigukorera kandi birizewe ku giciro gitoya kandi tukigisha n'umuziki kuba bakeneye kwiga umuziki nkuko mu busanzwe mubimenyereye ko ikigo Ingenzi International Music School cyagiye gifasha abahanzi benshi batandukanye buriya ntimukabone Papa Sava ajya ku ma stage atandukanye agafata gitari ngo mugire ngo yayitoye ku muhanda nawe yanyuze mu Ngenzi International Music School. That's why I'm here for help you, for helping you. Ubwo rero ni ukuvuga ngo ukeneye ubufasha, ukeneye kuzamura impano yawe yaba iyo kuririmba kugira gute n'izindi zitandukanye upfa kuba ufite impano cyangwa se ufite ubuhamya cyangwa se ufite ikindi cyose ubona cyagiraho gikura abanyarwanda naho cyabageza cyangwa se n'abandi batandukanye badukurikira bari mu mahanga atandukanye ushobora kuduhamagara cyangwa ukatwandikira kuri WhatsApp nimero yacu ni 0788 382 8205. Kubari hanze ubanza akamenyetso ko guteranya 25 0 7 8 2 8 2 5 0 5 press *25 07 8 32 82 05. Murakoze cyane rero mushobora kujya mudukurikira kuri General Life TV Rwanda mugakora subscribe mugatanga comment. Ubwo rero murakoze cyane ukeneye kandi izo serivisi nyine tuganaho dukorera Kimironko munsi y'isoko cyangwa se duhamagare kuri iyo nimero tubashe kugufasha nuna bikenera ugeraho dukorera biraboneye kandi birizewe. Ciao.